aka niko abantu batamenye kuko arashaka ngo atugire ibitangaza ariko ntashaka kudukorera ibitangaza siyo mission ye. Icya kabiri igitangaza bera birukira mu nsengero gituma naja ku misozi cyangwa narara mu mazi cyangwa narara mu rusengero gituma ntazanduvamo nuko mba nkeneye kumva ijwi ry'igitangaza kimwe ari cyo Kristo. Igitangaza ubundi dushaka ni Yesu. None se waronka Yesu ugasubira ukita amafaranga ko ari igitangaza, ukita imodoka ko ari igitangaza, waronse Kristo umuremyi wa byose uwo muronka. Nicyo gituma abanyamwuka binjiye muri reveil bageze mu bubyutse ibyo tugiye kuvuga naho. Nta munyamwuka w'umubyuke uzumva hayisimbiza avuga ibintu by'amafaranga n'amamodoka ngo yumve byamuhahamuye na gato na gato. Ijwi rya Yesu riba ryaramuhagije. Icya kabiri kugendana nawe no kumva ubusabane afitanye na Kristo. Naratangaye Aburahamu amaze kwinjira mu bubyutse neza amaso agafunguka akabona. Uziko yanze kubaka inzu nimwe afite ibikoresho byose n'igihugu cyose yagiha. Uziko wabwa igihugu cyubakemo n'inzimwe. Aravuga ngo nkurikije umuhana nabonye n'umurwa Imana yubatse Yerusalemu yo mu ijuru, Imana inyeretse naho nzaba, sinakwirusha nubaka hano tibishoboka. Aha, ibyo rero ntibivuga ko hano mu isi tutubaka, turabibamo, ariko sinahahamurwa n'amazu ya hano, sinahahamurwa n'amafaranga n'amamodoka ngo nisimbize mvuge ngo biracitse Imana. Nubwo buhamya sinubuhamya nje oya, nohamya iby'Imana ihayivuga, nohamya kwera kw'Imana no gukiranuka, ariko mvuge ngo Imana koze igitangaza ngeze gutibiki na bikineki ngo amafaranga ni ibyo ni ibintu bitangaza gusa abataramenya igitangaza gikura ari cyo Kristo. Ariko abamenye igitangaza kiruta ibindi ari cyo Kristo tiwakwirata ibyo.